turakwitabye karamenya gasani kuko duhamagaye kubera urukundo rwawe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen. Bana b'Imana ni muhumure ngiba ruturembuza ngo twegere Imana maze tubeho neza kuri uwa mbere w'icyumweru cya 15 by'umweru bisanzwe tariki 11 Nyakanga 2022 ubwo duhimbaza Mutagatifu Benedicto umukuru w'abamonaki. Isomo ryamenye mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa mbere murongo wa 11 kugeza kwa 17. Uhoraho aravuze ati ibitambo byanyu bitagira ingano bingwiye iki, ibitambo bya za rugeyo n'urugimbu rw'inyana maze kubihaga, amaraso y'ibimasa ay'intama n'ay'amasekurume sinkibishaka. Iyo muje kunshengerera ninde uba yababwiye kuza kumvogerera ingoro? Ni Muse yo kuzana amaturo y'imbura mu maro, umwotsi wayo narawuzinuswe. Imboneko z'ukwezi, amasabato n'andi makoraniro, iminsi mikuru ivanze n'ubugome singishobora kubyihanganira. Imboneko z'ukwezi n'ibirori byanyu ndabyanze kuko bindemerera nkaba ntagishoboye kubyihanganira. Iyo mu ntege biganza mbima amaso, mwakungikanya amasengesho sinyatege amatwi kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Nimwiyuhagire mwisukure, nimumvane imbere ibikorwa bibi byanyu kandi muherukiraho kugira nabi. Nimwige gukora ikiri cyiza, muharanire ubutabera, murengane ururengana, murwane ku mfubyi, mutabare umupfakazi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 50. Tugendere mu butungane mu nzira igana Imana. Tega amatwi umuryango wanjye ngiye kukuvuga. Ngewe Imana nkaba n'Imana yawe. Ibitambo ntura si byo nguhora kuko ibitambo byawe bitwikwa bimpora imbere. Kuki ushanukira gutondagura amategeko yanjye no guhoza ku rurimi isezerano ryanjye, nyamara ntukunde gukosorwa maze amagambo yanjye ukayata hirya? Ibyo nibyo ukora none ukabona ko naceceka? Wibwira se ko meze nkawe? Dore ndagushinja byose mbisheshe imbere yawe. Untura ibisingizoho igitambo niwe umpikuzo kandi abaciye inzira nzamwerekera mu mukiro w'Imana. Tugendere mu butungane mu nzira igana umukiro. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 10 murongo 34 kugeza kwa 42 n'umutwe wa 11 murongo wa mbere. Muri icyo gihe Yesu yabwiye intumwa 12 ati ntimugire ngo nazanywe no gukwiza amahoro ku isi. Sinaje gukwiza amahoro ahubwo nazanye inkota. Koko naje gushyamiranya umuhungu na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe, maze abanzi b'umuntu bakazaba mu rugo rwe. Ukunda se cyangwa nyina kunduta ntakwiriye kuba uwanjye. Ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kunduta ntakwiriye kuba uwanjye. Udatwara umusaraba we ngo nkurikire ntakwiriye kuba uwanjye. Uwihambira ku bugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe arijya agirira azabuhorana. Ubakiriye neza n'ijya aba yakiriye, n'unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Uwakiriye neza umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'ubuhanuzi. N'uwakiriye intungane neza kuko ari intungane azahabwa ingororano y'intungane. Uzaba yarahaye icyo kunywa umwe muri abo baciye bugufi, naho rwaba ururuho rw'amazi afutse kuko ari umwigishwa wanjye, ndababwira ukuri ntazabura ingororano ye. Yesu amaze guha abigishwa be 12 ayo mabwiriza, ahera ko ajya kwigisha no kwamamaza inkuru nziza mu migi yabo. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Ba Kristo bavandimwe nidukomere kuri Kristo nibwo tuzakomera koko, kuko udakomeye muri Kristo arakomereka. Muri amasomo turazirikana ku ngingo iryoshye cyane yo kwitandukanya n'ibirwanya Imana ndetse n'abarwanya Imana nabo barimo. Umuhanga ati ubuhanga ni uguhunga icyaha no kwizirika ku Mana. C'est fuir le péché et rencontrer Dieu. Ubuhanga no kwitarura isi ukegera Imana. Hari amagambo abiri aza kuduherekeza muri iyi ngingo yo kwiyaka ibirwanya Imana bityo tukegera Imana by'ukuri. C'est la masse et la solitude. Ni ikigare ndetse n'umutuzo. Uzacuje muvandimwe, iyo uri mu kigare ushobora kwishima, ukishimisha yewe ukishimisha, ariko ukaburi kubabaza Imana. Ariko nakubwiza ukuri wahumbye ikigare, car la masse ne raisonne pas. Ikigare ntabwo nge kigira, ukaba witandukanyije n'abayobe babandi bagushimagiza aho ngaho kakaryoshye nyine ugomba kwiyaka. Abagushima nyuma bashobora kuza kugushimuta, birumvikana iyo bahunze urababangamira ariko ukuzurana n'Imana. Iyo masse rero twayita nk'igihururu, nako igihuru. Iyo uvuye mu gihuru
ufite nk'ibishokoro, ivumbi sinakubwira, ugana mu nzu aho nyine ugiye kwiyuhagira, ariwo mutuzo. Birumvikana uhangana n'abantu nyine mwari mucudikanye, bamwe mwabanaga nyine muri icyo gihuru, muri icyo kigare, ariko akunda n'Imana aho nyine mu mutuzo. Aha, umutuzo wowe n'Imana, mbega byiza, mbega amahirwe. Ngiyo le vrai culte, le culte avec le cœur. Ngubu wewe cyo bushimisha Imana, umutima, tukazana umutima hamwe n'Imana tutayiryarya, atari imigenzo y'inyuma, amasengesho y'urudaca, bya bitambo muri rusange mu gihururu gusa, ahubwo l'intérieur, mon cœur, umutima mwiza nzanira Imana nta buryarya. Mu isomo rya mbere, Imana iraburira umuryango wayo ufite iki kibazo cyo kujijisha n'Imana, kuyereka inyuma neza ibitambo byiza bakayiryarya, ariko imbere ishwi. Barasabwa rero kwisukura hato bataza kugwa mu rwobo. Imana iti nimwiyuhagire, mwisukure, nimuvane imbere ibikorwa bibi byanyu, kandi muherukira kugira nabi, mukora icyiza, mukurikiza ubutabera no kutarenganya. Amen, amen. Urakoze Mana ko duhitura. Ngo padiri aherutse kujya guha umukecuru amasakamento utaravaga mu nzu, nuko mu kwicuza ngo aramubwira ati, padiri rero kundeba uku nguku nta cyaha ngira pe, sindoga, siniba, sinsambana, ariko uriya musega uhora untoteza ukantera umujinya wa hato na hato, ngumva nawe nubagura uwantiza imbaraga. Nuko padiri areba hirya no hino ngo arebe uwo musega uri gutambuka, nuko padiri ngo aramubaza ati, umusega uri he ugutera umujinya ko nta wundi kubona? Wa mukecuru ati, nguri uratambutse. Nuko padiri agiye kureba abona ari mukazana we. Ye baba we, mukazana na nyirabukwe. Nta cyaha ngira, ariko nkita undi umuvandimwe umuntu ngo ni umusega. Ye baba umusega ababyeyi. Ngo kuko kwitarura nguri wenyine, nguri umwe kandi uri kumwe na sekibi, umutwe wahuzuyemo imisega, imbwa, ibitutsi, warangiza ngo ntucumure. Aha, mukazana na nyirabukwe tugiye kuza kumva ndetse no muri evanjiri ya none, intambara y'amabukwe na mukazana. Mu evanjiri y'uyu munsi, Yezu mu kuburira intumwa ze mu kwitandukanya n'isi n'ikibi, bityo bakegera Imana by'ukuri, Yezu akoresheje interuro nanjye kuvuga ikanganye, ku buryo utamvise neza ushobora guhabuka muri kontekste yayo, ukaba wagira ubwoba, yewe ukaba wanatukwemera, ariko byumvikana utayikwemera uko ntako wari ufite nyine n'ubundi. Yezu yagize ati, ntimugire ngo nazanye no gukwiza amahoro ku isi, sinaje gukwiza amahoro, ahubwo nazanye inkota. Amen. Babyeyi ko twari tuzi ko Yezu ari umwami w'amahoro, bimugendekeye bite rero muri aka kanya ko dukuye umutima n'iyi nkota azanye? Bakristo bavandimwe, iri jambo rya Yezu tugomba kubanza kumenya impamvu Yezu yarivuze, impamvu eshatu byibuze Yezu yarivuze, hato tutaza kumwiteranya agashoza ntambara n'akarwanyi, kubera ko dutumvise kontekste yarivuzemo. Impamvu ya mbere nuko abayahudi muri rusange n'intumwa za Yezu bari biteze Mesiya Yezu nk'umwami uzaza kubatsindira abanzi babo, akabaha imyanya y'icyubahiro mu ngoma ye uko babyifuza. Akandi mu Aratasione Mutagatifu Tomasi wa Kwino ati, uko ubasha wimbareyo. Yezu rero ni uburyo bwo kumenyesha ko ingoma ye atari y'ibyubahiro amakuzo, ahubwo ko ingoma yari ukwitanga uko yabigarutseho, kuruhira abandi, être serviteur des autres, gukorera abandi, kuvunikira abandi, gutwara umusaraba. Ya nteruro nziza buri mushumba ndetse na buri ntama bagomba kwandika mu mitwe yabo ndetse no mu mitima yabo. Yohani 10:10, kugira ngo intama zanjye zigire ubugingo. Impamvu ya kabiri, uyu mutwe wa 10 w'Evanjiri ya Matayo hakubiyemo itorwa ry'intumwa n'ubutumwa Yezu aziha. Ubutumwa rero buragoranye pe. Mbere na mbere zabategeka gusanga intama zazimeze umuryango wa Isiraheli, kuko yari azi ko abanyamahanga bari guhita bamenesha vuba. Byibuze Yezu akoze gutya kugira ngo bakandire hafi muri bene wabo. Noneho Yezu nazuka, inkuru nziza ibone kujya no ku banyamahanga, urimo nanjye ndimo, kubera Imana. Impamvu ya gatatu no gutakirwa, le refus de l'évangile. Hari imigi itazakira intumwa ko tuzagenda tubyumva, abategetsi aho twumva ngo bazatangwa na bene wabo, babafungishe, bagambanirwe, babatoteze, babicishe. Ni nabyo evanjiri yatubwiye mu ncamarenga ibigereranya n'umukazana na nyirabukwe bazashyamirana, umuhungu na se, umukobwa na nyina bagashyamirana. Mu by'ukuri nyine evanjiri ya Yezu izatera bene wabo w'intumwa ari bo Abayahudi kubagirira ishyari. Ngiye imirwano nyine kabiri atangiye, ukwemera n'uhakanye biri kurwana, uwemera n'uhakana bari kurwana. Ntabwo nyirizina ari amasano y'amaraso, ahubwo n'amasano y'umuntu
duhuriye mu nzu imwe yitwa isi, iyi si turimo, tukaba tutavuga rumwe kubera Yezu Kristo. Ngiye intambara, ngiye imirwano, ngiye igitotezwa by'abakristo bazira Yezu bemeye. Bamwe rero bazajya ku ruhande rwa Yezu, adhesion totale à Jésus Christ, abandi bamwihakane, bamwihunze kwa guhunga Imana, bamurwanye, abagomeramana. Bityo inkota Yezu avuga azanye ntabwo ari icyicisho cyo kurwanisha, kuvusha amaraso, ntabwo ari icyuma Yezu azanye umuhoro cyangwa n'ibindi byose byicisho, ahubwo ni ivanjiri lepe. Ivanjiri izaba intandaro nyine y'amacakubiri, ubushyamirane, hakaboneka abahakanyi n'abemera. Ese ngewe wumvise ivanjiri ya Yezu ndi mu bemera cyangwa ni mu bahakanyi? Urumva ko kibi n'ikiza bigomba kurwana, bitagomba kujya imbizi. Umwijima n'urumuri bikarwana, mbese nk'uko cyari viziyo gihinduka diviziyo, icyerekezo kikaba cyahinduka icyorezo, kubera kunangira imitima ko batuye isi, wowe urimo nanjye ndimo. Gutya rero Yezu agambiriye kuburira intumwa ze hakiri kare kugira ngo bamenye ko imbere hatari shyashya, ishyamba atari ryeru. Bisaba rero kwitonda no kwitwararika. Ntabwo turashyika, ntabwo turagera aho shitani atatera ibuye, ngo kuva mu gihuru ugana umutuzo, maze nk'abakristo tugafata iya mbere yo kwitarura isi no gushyira ibirenge ku isi, ariko tukagenda nk'abana b'urumuri, ngo kwitandukanya n'abagomeramana tugasanga Imana, ngiryo bokamana ry'ukuri rinyura Imana rivuye ku mutima, le vrai culte. Imana idusaba mu isomo rya mbere. Reka muri aka kanya abakristo bavandimwe dukora umwitozo, nawe uze kureba ibintu bigushimisha ndetse bigashimisha n'abandi mu muri kumwe, l'entourage, ariko ibyo bintu bikaba bibabaza Imana, nawe ubwawe bikazarangira ubabaye, ubuze ibyishimo. Reka tugende ku y'amagambo yacu abiri twahereho haruguru, la masse et la solitude. Aho ikigare la masse gishobora kuguhuza n'isi ariko ugahunga Imana, naho umutuzo uhunga isi ukegera Imana, ugatekereza kurushaho ugana Imana, bityo Imana igashobora gutambuka mu mishinga yawe ikayitambagiramo. Ngo umunsi umwe mu rugo rw'abakristo bari bakize cyane, ariko umugabo utarashakaga kuvugisha umugore we cyane, bityo ngo ntamusobanure aho akura amafaranga, nta mwanya yamuhaga. Umugore nakagira amatsiko kuko atabonaga akazi gafatika umugabo we akora, ariko akabona afite ubukungu bwa mirenge. Ariko uyu mugabo ngo akaba yarakinaga urusimbi muri quartier yabo, akaba yarazwi nk'umunyamahirwe, nako bavuga umunyamashaba, ku buryo rero haragatsinda abandi. Ngo yaba yaratangiye asheta $1, ubundi $10, uko yagenda agatsinda buhoro buhoro, niko yarushagaho kugenda yongera igishoro, asheta amafaranga menshi, abantu bakamushima kuko nyine ari umunyamashaba, kuko nyine ntawe umutsindaga ngo muri quartier. Ubwo igihe kiza kugera yarageze ku rwego rwo gusheta amazu. Iryo jambo gusheta niba hari abataryumva wasanga bumva kubetinga wenda, bityo ibyo atanze ibyo ashese bakaza kumukubira kabiri, yatsinze nyine. Uwo mugabo arakira karahava, ku buryo n'abandi benshi bamuzaniraga amafaranga yabo n'imitungo yabo ngo abakinire, ubundi nawe bungukire, kandi yagera gucya bigacamo neza. Abantu benshi baramushima pe kwabungukira, nawe akomeza kugwiza imitungo muri urwo rusimbi babyeyi. Ariko ko atashye agataha mu ikabare, bityo akaza kugera mu rugo ntacyo ashobora kuganira n'umugore ndetse n'abana ku byerekeye n'imitungo yabo. Nuko bakomeza baho gutyo nyine muri ako gakubuzo, muri ubwo bukire, atunzwe nyine n'uwo mwuga wo gutera urusimbi. Nuko bya bindi babyeyi byo ko nyaki batarara bushyitsi, yari yarageze mu gihe cyo gusheta amazu. Nuko igihe kiza kugera asheta inzu ye ya mbere, noneho batangira kumutsinda. Yaba baramutsindagura pe, yasheta inzu bakamutsinda, yasheta inzu bakamutsinda, yasheta inzu bakamutsinda, n'ibindi bongeye kumuzanira ngo abakinire nabwo bakamutsinda. Nuko baza niba ari amashaba yari atangiye kurangira. Nuko kera kabaye amazu yose barayamutwara, ibyari byarabaye reception, mu kanya gato bihinduka deception. Ubwo ku nshuro ya nyuma ubwo bakinaga aza gusheta inzu ye noneho bwite umugore n'abana babagamo, nuko nayo barayimurya. Ubwo muri ako kanya atangiye imirwano, za ntambara ababyeyi ngo bamuroze, ngo bamugiriye ishyari. Ako kanya nibwo abanyamutekano baje baramufata, ubwo bahita baramufunga. Icyari urusimbi niba azagikomeza muri prison. Ntiriyo mvuga ukuntu umugore n'abana baje gusohoka muri yanzu ubudakora hasi, ubu bakaba mu nzu y'ikodi. Nibwo umugore yagiye arabukwa neza umwuga umugabo yakoraga, umwuga wo gukina urusimbi. Yumvise bamaze kumufunga, n'inzu zose n'imitungo yose barayitwaye, kandi yarahoze ari umunyamashaba, umukire kabuhariwe umuherwe. Mbega agahinda mu rugo rw'abakristo babyeyi, mbega intambara, mbega imirwano iri aha, mbega mukazana, mbega nyirabukwe. Tekereza ko wari utuye mu nzu nziza y'umutamenwa, wajya gusoza ugasoreza mu gihuru.
ngicyo cya gihururu. Aha ngo igihuru kizabyara igihunyira, ngo ukimenya kare ukazasoreza ishyanga mubyeyi mu buroko, ugasoza ibyaho bitatanyije he muri prison nawe utiretsemo. Urusimbi mwababyeyi mu rusimbi rukagushuka ngo uri gutsinda uri umunyamashaba, ariko igihe cyazagera ibintu bigasubira uko byaje, uko abibonye biza byamagira ukazanabibona bigenda bikinagira bigenda. Mukristo umuvandimwe, nta mukristo gukina urusimbi. Niba hari uzi ukina urusimbi umubwira uti iyo ni isakoshi ya shitani uri kumutwaza, nubwo uzuye amafaranga bwose, attention, ayo ni amafaranga ariho ibyuma, ariho amacumu, ariho imigera, amapingu, naho kishima ngo uri gutsinda ngo uri kuronka amafaranga, inyungu ziraje, nyamara utazi kuri gutsinda shitani ibitego by'umutwe. Uri guhunikira kwa shitani, uri kubikira mu mfuko utobotse, uri kuvomera mu kibindi cyamenetse kera, none ngo nawe urakize, ngo waradamaraye, ngo n'abandi bagiye gukwigiraho, bajye bagutuma. Hayinya, mwabonye umutuma, mwabonye umukinisha. Mbega ubukire buraha ababyeyi bumeze neza nk'umuyaga. Ese byamarira iki kwishima, nkishimisha nkongera nkishimisha, ariko nkababaza Imana kubera ingeso? Wasanga nkize ku ngeso mbi. Mutagatifu Padre Pio avuga ku by'urugamba rwa roho ati gushukwa, la tentation, ni ikimenyetso cy'uko umukristo ari gushimisha Imana. Roho iri gushimisha Imana igihe uri kurwana n'ibigeragezo, ibitotezo. Rero abakristo bavandimwe, nta mukristo wo gukina urusimbi, betting, ikiryabarezi, zatombora, ngo gupiganwa, ngo gupima amahirwe. Umukristo wo gupinga, ngo dupinge koko, uwo ni mukoyo wa shitani. Bagabo rero mugiye kugurisha inzu zanyu kubera urusimbi, kubera ibigare, mugateza abagore n'abana banyu kubera ibigare by'inzoga, ibigare babyeyi, ibigare by'urusimbi, ibigare by'uburaya, ibigare by'ubujura. Va mu kigare mugabo, va mu kigare mugore, va mu kigare mubyeyi. Yesu araduhamagara ngo tuve mu gihuru tujye mu nzu, tuve mu kigare tumwegere, dutuze, dusenge koko, tutamuryajya, tutamuvanga n'ingeso mbi, twitandukanye n'ibirwanya Imana. Dusenge Imana koko n'umutima ugororotse, ntacyo twikanga, bityo ingo zacu zibeho zishimisha Imana. Remezo beni, ingo zahawe umugisha. Mbega impumuro nziza y'ubukristo, aho Yesu agahahumura nyine. Uyu munsi urugero ngiye gusorezaho, dufite urugero rw'umunyamugisha. Umunsi kirizimu byacu yaduteguriye ni Mutagatifu Benedicto. Benedicto biva ku ijambo ry'ikilatini benedicere, kuvuga neza. Ba Benedicto, ba Benoit, ba Benita, Benedictus, abanyamugisha. Aho muri ni mwubahwe, ngo kuvuga neza. Mutagatifu Benedicto umukuru w'abamonaki turi guhimbaza, washatse kwitandukanya n'isi akayitarura, akajya hawe nyine, akitarura ibigare, agashaka ubuzima bw'umutuzo hamwe n'Imana mu bamonaki, bityo ngo mufashe kugororokera Imana kandi ageze abandi aheza ni ku Mana nyine. Turamwibukira cyane ku itegeko rikomeye cyane ryarangaga inzu ye nyine, ryategeko ryo mu kilatini ati ora et labora, travail et prie, le travail et la prière. Kora kandi usenge, umurimo n'isengesho bikozwe neza, bidutarura isi tukegera Imana neza by'ukuri, tutayiryarya. Natwe rero bakristo bavandimwe, dufata umugambi wo kugira umwuga udasebya Imana, atari gukina urusimbi. Umwuga wacu ugashimisha Imana buri munsi. Nkore neza, nsenge neza buri munsi. Benedicto mutagatifu udusabire. Amen.